Rero madamu, nibwo nari ngiye kunywa inzoga, ntabwo njanga nayinyweye. Ni ukuvuga ngo umuntu ugomba kukwereka imitungo y'umugabo yawe ni umugabo wawe. Ni umuvandimwe wanjye, ariko sinkwiye kumutererana. Ibaze nk'ubu none aramutse atwaye inda ari mu gasozi. Ihangane none, nutihangane uzabigira ute? Nshobora kukuzana bikambera ibibazo, kandi bimbera ibibazo nawe ntabwo wakishima. Urumva, ahubwo ngiye ikintu ndimo, hari umugabo w'iki. Kigali tuziranye, nabwiye ngo anatire amenyere amakuru uwihishe inyuma ya ruriya rupfu rwa murukuru wanjye. Urumva, tuza rero, kandi nizeye ko abirimo neza, urumva? Nta kibazo, nta kibazo. Ubwo icyo kibazo cy'akazi njye nzakishakira kandi nzakikemura, nta ribi. Wowe gusa komeza uncungire umuntu. Woya, humura, niko kazi ndimo, kandi ukomere, kandi ugende ukomeze wubahe, erega ujye umwita mama nese si mama. Ariko be nawe nyitaho byo urata. Nazo si inshingano zanjye. Sha, ni ukuri nkunda uburyo unyitwaraho, uburyo witwara, mbese ibintu byawe byose ndabikunda. Wow, Imana ishimwe ubikunda. Waramwitaho. Meze neza. Sha be, mfite ikibazo mu kazi, kandi byansaba ko nyine icyo kibazo mfite nawe wabigiramo uruhare kugira ngo mbashe kuba nagera kuri icyo kintu nkeneye. Okay, mbwira, genda hari ku bwawe, mbwira. Urumva hari intera bajya batuzamuramo akatwigeza hejuru, ariko usanga babiha umuntu uri mariye, kandi urabizi be ntabwo turi mariye. Ubwo nabigenza gute kuko numva bitoroshye, kandi nawe ndazi ko utiteguye? Mbwira icyo wifuza, genda hari. Hani. Karame. Urabizi ukuntu ngukunda, n'ubundi turakundana. Ese ntabwo twakwibera mariye hakiri kare? Nta Hanyuma se. bakanzamura mu ntera, n'ibyo uzi bikagenda bizamuka. Yewe, ushaka kuzamura mu ntera? Ya. Wow, nibyo nashakaga. Be ni ukuri. Imana ishimwe ahubwo. Urakoze be. None se ahubwo tuzabishyira ryari? Sha, simbizi, gusa ntuzabyihutishe cyane. Tuzabikora kuko bizadusaba ko tubikora, hanyuma bakanzamura mu ntera kandi azi. Ubu bakuzamuye mu ntera? Ya. Wow, nibyo nashakaga. Ako ko fani, njya kubaza, ugira ubwenge? Ubundi wowe hagaragara ngo uri uruhinja ku buryo umuhungu agukikira wangegeraho. Ese we kandi uturutse hehe? Nturutse hese? Hano ntabwo ari iwanyu niriwe. Si ubwo iyo uza uvuga nabi gutyo imbere y'umukuru? Aha se si iwanjye? Ntabwo ngomba kuvuga. Uri iwawe nose, njye ntabwo ari iwacu. Wayurira kuba wanyuze biguhesha kugenda he ukanzana abagabo hejuru? Abagabo se? We ntabwo washatse umugabo? Na nyoko ntiyari yoroshye mukobwa. Urahabaye. Abagore baragwira. Ariko Ese ubwo umugore wawe iyo ubona uvuga gutyo imbere y'umukuru, nta soni ufite? Ako ntukenshi. Ako nawe muhungu. Ako chérie, Ubundi wowe byawe ukora hano habaza iki? Ndashaka kukubaza. Ubundi hano ni wawe we? Ako siko nta soni ugira? Soni Madamu. nyabaki se? Siko nta soni ugira? No, please. Ukamena chéri wanjyeho amazi. No problem, honey. Agukubise iki kirahure mu mutwe. Kameze. Siko nta n'isoni ugira? Soni ziki se? Ase ubu nkawe waturutse? Soni rino uyo mayibobo. Mubivana mu nzu ya se, hano si kwa data. Be wanyu. Be, uretse gato. Ni kwaswa ariko si wawe. Ni kwa data na mama, ntabwo uri mama we. Ziba. We mpagurukira mu rugo. Sunyumva. Mbabarira shumba, baragiye babindiye mu mutwe, ukamena chéri wanjye amazi. Siko nta n'isoni ugira? Be wacu. Wayakuriga se? Ubundi sinsanze agukikiye hari icyo Ubundi mutakora. nta kintu. Nakubwiye hano ntabwo ari mu igobe. Umva nkubwire wa mugore we. Honey, ceceka. Chéri, mbabarira. Agatsina ntikanoba. Chéri, mbabarira. Wowe uzaba urijyana hehe? Wanyumvisha be, please. Ubu nyine ngo nawe ufite ngo abagore ngo uzagenda ugatereka mu nzu. Ubu uyu ni umugore mva ukuntu aba anshinga hejuru, ni nyina ngo ntateze kuzanywa. Ziko ndumiwe kweri, ukamena chéri wanjyeho amazi. Sikamenya chéri yanjyeho amazi. It's okay. Ndavuze ngo mvira mu rugo. Chéri, ntuhave, hano ni iwacu. Ndavuze ngo mbare Chéri, rimwe, ntuhave. kabiri, gatatu, wambiriye mu Ntabwo rugo. yahava. Mvira mu rugo, mayibobo, nkuba nurenga. Ako wa mugore, ubundi wowe wazanywe nani? Mujyane Isuri iwawe. yagutembanye kuza nawe. Ndavuze ngo izagutembanye. nimba wumva umushyigikiye, mujyana hano iwanjye. Haguruka ujyane n'umugabo wawe wandaya we ko kameze ahane mu igorofa. Sinyumve, sibyo? Haguruka mujyane nimba umushyigikiye. Ariko ubundi muhugu we ntabwo mba. Banze nkubwire byanjye birangiye. Mva nkubwire wowe. Ati ndagushimiye kabisa. Ndumva nishimye. Imyaka ishize ni myinshi. Nanjye byanunguye rwose kumpa karibu mu nzu yawe, ukemera ko nanjye ngaruka aha hantu. Umva, ubu nijya ubizi kandi nabitekerejeho. Ahubwo nari nzi ko utari bubashe kuza. Imana ishimwe, ndi kubona utangiye kuzana agatima. Uyu mutima wo ndawufite. Umutima ndawufite, ntabwo hari igihe nyine utekereza bikajya kure, ariko buriya hari n'igihe bigaruka ukongera ugakurura ibintu. Yewe, umva ko twabonaga se waratwikiye umuryango, warawushyize inyuma eh? Ndumva nagarutse kubera Ese umugore wawe ari he, ko nawe ndi kubonara umubona? Nari mfite amatsiko yo kumubona. Ntabwo uri bumubone. Ari he? Kubera ko buri impamvu naguhamagaye, amazaka kabiri. Yabaye iki? Nanjye ntamuca iryera. Yagiye he? Yagiye gusura iwabo? Uretse se kuba amaze umunsi waka wa kabiri ntaramubona, buriya nahise ntekereza, ndavuga nti usubije agatema impembero, abana reka nguhamagare uze tuganire. Nanjye ubu byanyoreye. Mbese yagiye atakubwiye? Nimbaza wimbwira ibintu byinshi, ubwo niko gahinda nanjye mfite buriya Ufashe umugore uramwimitse, umwana wawe, imiryango uyishyize inyuma. Ariko se iyo urebye nk'umuntu w'umugabo, ubona ibintu wakoze bikwiriye? Ubusa umunezero wawe yakabaye umwana, ubu uri kumwe nawe. Erega abagore muradushuka tukemera, muturusha imbaraga. Erega buriya mufite imbaraga. Rero reka nkubwire, twari dufite njye n'umukobwa wawe kumenya icyishe inyuma y'urupfu rwa mukuru wanjye ubundi, kuko nawe mu bo twakekaga nawe wari urimo, kuko twabonaga sinzi ukuntu bimeze, ibyo twabonaga. Aha nawe ndabitekereza, kandi umwana wanjye nawe kuba tutari kumwe numva afite agahinda nanjye, ariko maze gusubiza amaso inyuma, shyira ubwenge ku gihe, ndumva ndimo nk'umuntu Ya, ariko nkeneye kumenya nanjye ibyinshi nyuma y'ibi bintu. Nanjye ndishimye. Nanjye ndumva bintungura, ibintu ndimo mbona, ubuzima ndimo mbayemo buragenda buntungura, nkabona ibintu birahinduka ukuntu. Uragutungura cyokoze. Reka nkubwire, nanjye ubu ndishimye, ntabwo Hari wabyumva. igihe kigera umuntu agatekereza, akicara akibaza, agashakira ikibazo igisubizo yari afite. Reka nkubwire, hamwe no gusenga Imana, twasenze Imana tuyereka uru rugo rwawe, tuyereka urupfu rwa mukuru wanjye, mbese tuyereka ibibazo turimo. Ariko twagize ihishurirwa, duhishurirwa yuko nawe ibyo wakoze byose atari wowe. Ariko ubu nishimye kuko wagarutse mu murongo, wenda ugiye kudufasha kureba icyihishe inyuma y'urupfu rwa mukuru wanjye. Gusa nanjye ndumva mbakurikiye. Ndagushimiye. Ndabakurikiye, ndashaka gushyira agatima impembero, tugafatanya. Cyakora mumbabare kuba narabirengagije igihe kinini. Oya, kubabarira byo twebwe biba mu mutima yacu, ntabwo tubishakisha. Ariko ubu ndumva maze kujya mu murongo mwiza wo gutekereza, kuko ibyo mbona bimpa guhumuka. Bivuze ngo nshobora kumwirukana. Ndacyabitekerezaho kuko sindanamutera n'inda, ibyo bitazaba n'urwitwazo rw'uko namuteye inda akaba yakwanga kuva hano. Ariko ndacyabitekerezaho, ntabwo ari byo guhita nkora. Ubu uretse kumwirukana, tumanze tumenye Nk'umusazi. tumenye Ntabwo nshaka gukora ikibyihishe ibyo inyuma. nakoze mbere. Madamu Matera, buriya nyine nagiye hasi ugira ngo nabaye nkigiye ku kabari. Wagiye? Nahise nkatira mu nzu ko wambwiye ko wanasengera, ko buriya ibintu wambwiye. Ngenda mbitekerezaho uko ndi kugenda mbirepeta, mpita ngo reka ngaruke. Ubwo nemera mbwira, noneho mbwira neza. None se nimara kukubwira neza, noneho ntabwo uzasinda ngo umvemo? Imyaka ubaye ugeze, umva hari undi muntu wenda, ibyo ni ubujajwe. Okay. Ndabona dira tugiranye, dusezerane isezerano. Uzamva. Bya kera se numva ngo banywanaga Ntabwo amazi. uzamvamo. Eh? Ntabwo uzamvamo. Reka, ntibishoboka. Okay. Nkunda umugabo ntacyo ampaye. Urakoze. Dore rero dore nshaka ko nkenera, urabona imitungo, impamvu nakubwiye ibintu by'imitungo, imitungo narayiruhiye, uko uyibona narayivunikiye. Ese niba wayihashye, ko nzi ko hari Matiyasi na mama w'uriya mwana awitaye ko ari bo Umva rero. Uzi ifumbire uriya mugore yikoreraga? Uriya mugore yikoreraga ifumbire, ariko uzi ko uriya mugore twabyirukanye? Uriya mugore uzi ko twari inshuti? Uriya mugore uzi ko twasanze ibintu byose? Ubwo se ni gute yari kunkira nanjye nkasigara ndi mayibobo, kandi andusha ubwiza? Se wabonye yarandushaga ubwiza? Ngiye kuvuga ngo uno mwana yarashubijwe, uzamurera, none ndumva ufitemo n'undi mutima. Ah, kasha, barakubeshya. Nzamurera nabishaka, nabyanga azabyihorere. Mbwira iyo deal utagira. Nyine mva deal rero, urabona ngewe buriya ngewe wagize uruhare kugira ngo uriya mugore apfe. Dore kandi ikigoryi, ubwo se wikanze iki? Icyo kintu mpfa n'abagabo b'injiji. Nagira ngo nkubwire ngo ni njye wamwishe kugira ngo nze kuba muri ino mitungo. Nta kuntu umuntu utarize nk'uriya winjije, ubona ko twakuranye, wari kuza kwicara aha ngaha njye nkaba mayibobo kubera iki? Ese ndi mubi kuba kwiza kwicara hariya? Uramwica, ni wowe wamwishe? Wasanze ikirambo cye hariya hirya muri ruhurura, ntabwo ari we waje guhuruza? Burya nari ndi hafi, ndebera hafi, gipfa kijya n'ikuzimu. Yewe, niba ari uko bimeze, ibintu birimo gupfa. Numvamo nawe nzakwica. Nakubwiye ngo deal ni deal, kandi wabyemeye, wabyemera agasubona. Urabona naraje gukina Ese aha uri ngaha. gushaka iki? Ndashaka nyine kumfasha nkagera kuri iyi mitungo yose, icyo uzakenera cyose Ndumva waba Leta yari warabivuze, kugufasha. kuko n'ubundi nyiri imitungo waramwishe na Imitungo Matiyasi. waramwishe. Niyo mpamvu asigaye bari mu kabari, ukabona bimeze nk'umuntu utari tari, ubwo nawe Byose mu waramurangiye. by'umukobwa se wowe ngo ni fani, ubona ryoroshye ryo? Zo kugira ngo Nta kintu ngira ngo tugire. Ndashaka, icyo nshaka ni icyangombwa cy'iyi mitungo ikaba inyanditseho. Nkagufasha iki? Nawe ukigisha Matiyasi akemera, Inyungu tugasezerana. yanjye ubwo? Nzajya nguha ikintu cyose uzajya ukenera. Iki se? Ni nyina ko turaryamana se? Oya, ibyo Turaryamana. ntabwo bishoboka.